Baraha. Karame. Ramuzi. Papa Richie, ngaramutse neza. Ngaho cyane. Ngaramutse ngaramutse. Ngaramutse neza. Amakuru. Yewe ni meza. He. Maze kumara muzo ngaro ko mu ngaro kujya he. Oya na nariye mu nzu. He. He nariye mu nzu. He. Ni zanga cyo gusubira. He. Na mahora. Na mahora. He. Usigire zuva. Hari bimeshi nyinshi cyane. Ariko izuba rirasanzwe. Ah. Izuba rirasanzwe kubera ko bayita impeshi. Uri bishize rero. Tumenyereye ibihe by'imvura. Hano ubu byahindutse rwose abantu twese turirwa mu nzu. Oya, iri zuba ni igihe cyane. Ni igihe cy'izuba, ubundi kera baza ngo ngo ni muki. Nibyo. Ikibazo ni iki. None iri zuba uko uribona ryaje mu indwara z'ibyorezo. Harimo za malaria, harimo ibyo njya numva ngo diabete n'ibindi. None se, ntabwo wari uzi ko iki gihe cyahanuwe. Cyahanuwe kera. Ndese ngo hazaza indwara z'ibyorezo. Ahubwo se kari karaba. Ubu ni ukuvuga yuko ibyo Bibiliya yavuze birimo bisohora. Hi. Ikutangiye kumva umutima se. Bimeze ubu ngubu bimeze. Ibi ni ibisi. Nk'umubyeyi utwite. Umwana yafite kuzamuka. Yampaye nka Yesu. Ibi ni ibisi. Hi. Ubundi bahamije kera ko hazaza indwara z'ibyorezo ndetse hazaza indwara abaganga b'abahanga. Ndagira ngo. Kuzivura bibananiye. Yee. Ntizibone ibi. Yee. Urumva iki cyorezo cyateye ku isi yose. Nubara ngo tugere mu gihe cy'ibyorezo cy'ibyorezo ahubwo bidushaka kwihangana bikomeye ibyahanuwe mbese muri make ibyo mu buri ubungubu ibyo tukoresha amaso yacu n'ubundi byarahanuwe byahanuwe kera reka nkubwire rero ni ikintu utaruzi ejo rwica n'inyoni itwara mushyimbo kandi mushyimbo yagiye gutanga akagira inkuru neza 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 yese wari ubizi reka niko byagenze pe rwamukubise ishoka madoga data rwamukubise ishoka rwaramujyanye rwaramushyimbo rwaramuhanaguye rwose none se wagiye yowe nagiyeye rwose twaramutabara yaratabarutse noneho numenye ko ubungubu turi abandi utatwibagiwe turi abakandida abakandida burupfu yabaye twaze mu isi ubu rero ni ukuvuga yuko buri muntu ari miranzi y'urupfu cyane ahubwo mwibutse ahubwo ejo ndagusura umuryango wanjye umuryango wasigaye ukajyayo ukajya guhumuriza abasigaye urumva ukagenda twahumuriza tukabakomeza reka nkubwire n'ikindi rero ngo na miranzi ya nyamunsi nawe nawe yaheze mu nzu nawe yaheze mu nzu nawe rero nanza nyamunsi ukwiye kujya kumusura kuko arako nawe rwango uri abandi utakwibagiwe ariko ntitukiri aho witegereje turatwinjira rwose ejo dukomeze umuryango ihuriro ni ihuriro ni kabisa rwose ejo kareka kabisa ejo gusura ugumye amakuru na hejo nzaze tujye gusura umuryango sibyo tugakomeza wari waje guca ku rugo naje guca ku rugo kubera ko wahozeho wa muntu uyu muco wahozeho wahozeho naje guca ku rugo wahozeho gusa ntaje njye ntanyura namenye ko mugenzi wanjye ejo yapfuye ntabwo ari kumwe gusa ngo nkora mugenzi wanjye nawe narwaye ariko cyo ndende ubwo rero inama ni ejo ejo nzaza kugaruka tujye kubasura nuko nuko nibyo byiza rwose ni umuco wacu rwose twe dusura naho usigara amahoro ngo naye agahinga y'inkono nayo irakanyagwa irakanyagwa rwose yazi ibyo ukagenda ubusa ese wari wagiye kuvoma burya ya papa papa ari nayo wibirengera uryawe ya papa papa noneho agatima ko kwibiriza kujya kuvoma wagahawe na rusho none se sinjya numva muvuga ngo uzaheka no mwishuru uko nuko shaje none kandi baravuga ngo warebye rwose ari navuga ngo rero agakoni uzitwaza mu zabukuru ugacakara ukakabika kuri nuko rigenda nibyo urananiwe cyane ngaho cyane aho ngaho rero tube tuganira ubu naruhukire mushaka rero maze no gukura rwose reka abahizi we karame tuzabaho dute shaka
byagenze bituse cyapa se no wari wabimenye wa niko isi twari turambirijeho yatangiye gucika niho bibonye eh cyitse hanini se buri zadodwa nande ko kagira kudodwa wo cyitse hanini ryo ko mwana ubundi utigishije nkana urabona iki ara hani badodesha isi bakitonda bakayitera ibirimo nk'ibi biri kwipatara yaje wabibonye eh icyo cyara hani cyava hejo Aha. Ewe nakomero ndakabakishe banga. Isiracika pe imituti gatangaza. Wandacitse pe. Eh. Rega ibyisi burya namba banga. Ewe ni namba yobera. Namba yobera ko se ikuye. Harya sha. Karame. Ndi burya giti cya. Uri nokorome mu jomba. Inyakorome mu jomba. Mu jomba. Eh. Rega mu jomba bisobanura marume mu giswahili. Ese burya burya sha umva rero nge najyaga ngira ngo mujomba ni umuntu ukaze mu rwego rwo hejuru mbese nk'umugore w'umwami w'abami cyangwa se umugore w'umusirikare mukuru mbese nk'amajo ariko nubundi ntago wibeshe cyane mujomba ni umuntu ukaze cyane nta yambwe yitwa nyangurundi yo kwaruka bukire ngo nyangurundi wa mwana nakuvumbuye uri mubi uri mubi uri muri rwose uri mubi ntasoni nago utazi ubwenge ashimubwe nago utahuye nige uri muvuga ntabwo ari wowe rwose ntabwo ari yewe ese umunisha nakwanze ryari wagicura amatiku none se sinumva bavuga ngo nyokoro makuru makuru nyokoro makuru makuru noneho sinyikuru mu gihamenye yashize mu kanwa ariko mujyo kaje umbereza sha sinakubwiye yuko gye ntakunda izo mvanga vanga izindi bizagatuma bwemwe hasoni babarira nago nongera kuvanga vanga indimi nuko nuko rero yego gabone ubugaruka yumve rwose yego gabone ubugaruka rero reka ngire icyo muhigisha niko ni karabe uzi gushiriza umutwe ushiriza umutwe mbivuga ugatangara Nese ubwo umutwe nawe ushiriza gute nawe uteze gatekerwe mu gatefu umvara kirongeye niko ubwo watangiye kunyumva neza ibyo nari nkubwiye subiza ibyo mubajije ureka kwigira abanyeri ndimo kukumva ariko se gushiririza umutwe ntabwo bisobanukiwe ntabwo bisobanukiwe ha umva rero sha nkibwirije wowe ibyo nari ntangiye kukubwira mu kanya ibyo nari ntangiye kukubwira mu kanya eh ubwo nashakaga kukubwira None se urajya gutura ari utabishobora ha gutura nka utabishobora erega burya ngiye n'akazungu ndakaza urakaza niko se sha mbega ko numva uvuga mujumbitse imirizo umurizo w'ingurube cyangwa rya bitwe rya yusho wabayite wabayite nta kibazo asema turebe erega nuko mfite akanwa gatoya gatoya kangana n'akagacupa n'akagacupa noneho ururimi rukarimo rukaba rungana n'urwiri rukaba rungana n'urwiri yewe sha uzi ko wabo nuko bimeze nuko rwose naho ngera umwana wanjye nagira ngo nkugire inama nanone ndacyakomeza kukubwira kugira ngo wumve niko urajya utubura urajya gutubura ndakize birakeza gutyo nibyo ndetse uhereye nonaha genda utuburira abarezi utabareba izuba nakumva ukubita impfubyi wiyibwiriza kure ngiye gutuburira ikirezi genda rwose kizabyumve gishaka rero nonaha urabyungukiramo cyane abatuburira rwose maze rero ngiye kwikiranura na kabiri ndumva hari ukuntu ubu bitangiye kugenda ngiye ku nama nta kibazo nta murahazi se ndaje rwose Karame mujyo niko se sha karame nta kijigo cyanjye se zanga ikijigo dore umaze kumbwira ko nta n'iryinyo usigaje mu kanwa ikijigo se kivuye none se bigera guse nibyo yavuze wa mwana samenye umvuga ntabwo aramenye umvuga wa mwana we rwose ijya wumva neza ni muno yitabi nkono yitabi nari nyisiza higiye
ubwo nari mbanje kugenganya indi yo gukuru njamo nateka ugirinda mpi naho atangiye kumva ibyinzi oya ni inkono y'itari tabe rero je simbizi ndeka mbaza mubwire n'icyo sinja ndimwa rwose ikibazo ndagikemura ubu ndamusema amagoye muganga ntabwo ikibazo yagikemura kuko azi uko atangiye ubuzima ariko rero ubunahamagara polisi kuko polisi buriya mu nshingano zayo icunga umutekano w'abantu n'uw'ibyabo ndetse n'uw'inkono yagiri polisi nyamagaye iki kibazo yagikemura bahiri mama impamagara polisi mamagara Amagara ko ndebe utangiye shahugusa zimigira. Muri bari nose. Umujyo akira amagara police akira ndayifite. Ubwo se kari kose. Kari kose, kari kose. Uko ibinkono yitabi giye kugeza kuri. None se no ariko kutubura bikiza. Ubu se uko ibinkono yitari nk'iyi ngiyi giye kugeza kuri. Uzi ko ngubonye uno buryo wibuzaje wibona amabuye yo mu muhanda. Ndutoragura. Amabuye. Amabuye. Amabuye ni boro. Nuye barayagura. Ubwo se ugende utwara rimwe rimwe wiba rimwe rimwe ayo mabuye yazagura ryari kugira ngo bakugurira ayagura rwose yewe nawe urakabije unyereka iki ntashe kwemeze reka nze mwemeze rwose nemejwe na Padri Mapera shaho rwose mu karisiya ndahazwa ntasoni aho genda cha genda genda wahaha kuko ukarabonukaga zaba ndeye Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.